nta kibazo nagize ku bandi bana okay narababyaye neza sibye nyine babiri baroze bagapfa imaranye imyaka itandatu imyaka itandatu ubu ngubu ninda nari nateguye ntangiye no kugura utuntu tw'udukoresho dukeya okay kugira ngo igihe nikigera kizagera yenda byibura nayo yenda narabonye n'imyenda mu mezi atandatu mvuga ngo none nongere nsubire ku gipimo ntangire bushyashya noneho ngiye ku muntu uva umwana aragiye ariko ukuntu yagiye igihe narabyumvise ngiye Kacyiru umuganga arandeba w'umumama arambwira ati rero ngo none se ko bigaragara ko utwite inda yawe ari nkuru umwana ari hehe arampima ashyiraho ibyumvirizo ambwira ati ntawe ndi kumva ari guhumekera arangije arambwira ati ihute bajye kugwicisha mureko biragaragara ko utwite ariko umwana ntagaragara ndagenda njya guca mureko maze kugera mu rugo noneho ntangira kumva atangiye kongera gukora neza umwana ariho atangira gukora agendagenda mu nda ariko bo umva ko kwa muganga ntibamubonaga narembabaye kuko nabonaga abandi babyarana ariko ba narabyaye imbere yabo agahinda kakanyica nkarira ariko nza kugira igihe niyakira 2019 mbese nibwo aheruka icyatumye agenda ni simbizi genda byanashoboka ko yenda niyenda byashoboka umuntu wankoreye gutya yarampemukiye yaje kumemukira kuko icyo gihe yashakaga kugira ngo aroge umugabo Yes, kubarimo gukurikirana Big Town TV mwongeye mwiriweho amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukaba murimo gukurikirana Big Town TV 5/5 ubuzima bugira inzira nyinshi cyane hari ibintu bidasanzwe byinshi cyane mu buzima ducyamo tubona ibindi tutabibona ibindi tutanabimenya ariko iyo twamenye bimwe na bimwe natwe tumenya n'iki twakora kugira ngo gahunda zigende neza twese tubeho neza icyo mugomba gukora no gukanda subscribe maze mugakurikirana izi gahunda tugakomeza kubamenyesha byinshi bitandukanye mwebwe murimo gukurikirana Big Town TV hano tukaba twaje kureba uyu mama murimo kubona imbere ya camera za Big Town TV uyu mama akaba yitwa Malta mukaga kwerere uyu mama araza kutubwira byinshi uyu mama mwamubonye ko atwite afite inda imaze imyaka myinshi cyane ese inda imeze gute kubera iki amaze imyaka myinshi gutya bimeze gute niki cyakorwa kugira ngo abyare cyangwa izindi gahunda zigende neza nawe yabone ko inda yayibyaye cyangwa n'ibindi bitandukanye so uko ariko kose kugira ngo tumenye byinshi twa byadusabye ko tumwegera tukamusanze mu rugo iwe kugira ngo tuze kuganira nawe reka tumuhe ikaze abasuhuze mwebwe murimo kurikirana Big Town TV maze hari ibindi byinshi muraza kumenya maze mumenye namwe muze kureba icyo mwakora kugira ngo gahunda z'uyu mama zigende neza reka tumuhe ikaze tunamusuhuza mama mwiriweho mwiriwe amakuru ni meza yeah watwibwira neza ku barimo gukurikirana Big Town TV babashe kukumenya jewe ni mtwa mukaga kwerere Marita tumubyeyi w'abana batatu ni inda ya kane okay yes numvishe amakuru yawe uko watwitse mu myaka irenze itanu ariko navuze ngo reka nkwegere kugira ngo utubwire neza maze tuze gufata umwanzuro nyuma tujya gusoza iki kiganiro utubwire amateka yose inda wimaranye imyaka ingahe byari bimeze gute abandi bana se wababyaye neza n'ibindi byinshi cyane nta kibazo nagize ku bandi bana okay narababyaye neza sibye nyine babiri baroze bagapfa batatu bariho abahungu babiri barabaruze baraze barapfa okay abo ngabo niba narensigaranye mari bakuru okay uriho umuto ya afite imyaka 10 okay ndafite 11 bana abanyeshuri bariga okay ndi nafite 24 umukuru yeah so wabimenye gute ko abana bawe bararozwe njye kwa muganga byarabananiye nyine barambwira ngo nimbatane ako nza kubona umubiri wabo ukuntu uhinduka mbese ukuntu byari byaragenze bari bafite ubuzima bubi handi bashwanyagurikaga inyama ubona inyama oh bapfira icyarimwe cyangwa oya bapfuye batandukanye igihe kingana gute imyaka ingahe meza ngahe umwe yapfuye 96 umukuru ari wowe ngo ubanziriza uwo ngo umukuru
Okay. Ndiye afi 2013. Mhm. Kwezi kwa karindwi. Okay. Eh nsekara nabo ngabo. So bose barwaye ibintu bimwe cyangwa byari bitandukanye. Byari bimeze gute iyo ndwara yitwa gute cyangwa byari bimeze gute mu muntu. Nanarabanje kuvuza kwa muganga. Mhm. Kwa muganga ndabavuza ndumva umwe nara umutoyi wanara murwaje imyaka 2 mu bitaro. Mhm. Ariko none wowe kugira ngo ajya kujya gupfa aho bwo kabona arashwanyagurika umubiri wose ugashwanyagurika ugashwanyagurika kuryo ajya gufata intoke agafata inzara akajya agira aricyo ugasanga inyama z'imbese arazivanamo yo eh ariko byo narabyakereye nyine nuko ngo kubyo byo numva ko byarangiye so waje gukora ubushakashatsi usanga ko bararozwe eh baje kumbwira yuko kwa muganga mbese binaneranye eh so wabo bajyanye no kwa muganga baragerageza abo baragerageje birabananira barambwira ni mbatahane mu rugo yo biranga yo birababaje cyane kandi poli hangane ariko byo narabyakiriye kibazo naje kugira kurinda kurinda narivuje rivuza ariko none none nasenga ko burya n'amasengesho naya mbere ndivuza ndumva narivuje bihageje reka dusubire inyuma gato yinda yo wayigeze ryari uhe mwaka imaranye imyaka 6 imyaka 6 ubu ngo ni myinshi mu byukuri imyaka 6 yose ariko ninda wari wateguye ko ngiye kubyara ehe ninda nari nateguye ntangiye no kugura utuntu tw'udukoresho dukeya kugira ngo igihe nikigera kizagere yenda byibura na yenda narabonye n'imyenda keza hagati ngo nindira agiye ku mezi 6 igiye ndayibura icyo gihe umaze gusa ninda umugabo mwaravuganaga icyo gihe twari tunari kumwe nta kibazo mfite nawe yari yiteguye umwana icyo gihe rwose nta kibazo yari afite kuko yarabibonaga ko ndi hafi kubyara inda ndayibura reka tugende buhoro buhoro dutangire ku gihe inda ifite nk'ukwezi amezi 2 kuntu igenda ikura kandi cyane cyane we urumumama ufite ane gutyo ehe urumumama ufite n'abandi bana ufite experience kuntu za mbere kuntu zagiye zikura kugeza umunsi wo kubyara sasa iyi ngiyo kuva mu kwezi kwa mbere kuzamuka yeye urumva ko mu kwezi kwa mbere numvaga nta kibazo bisa nk'umugore utwite ukwa kabiri nuko amezi 3 nuko 4 ugeza 5 ngiye kujya kwa muganga muri iyo minsi ndumva icyo gihe nari maze n'iminsi ndwaye malaria njya kwa muganga bampa imiti ndaza ndakira ndayinywa ndakira ndayikunda ibikurikiza mu mezi 6 uvuga ngo none nongere nsubire ku gipimo ntangire bushyashya noneho ngiye ku muntu uva umwana aragiye ariko ukuntu yagiye igihe narabyumvise ngiye kumva nari nicaye nk'uko ngo uko wicaye numva mu nda numva bibaye nk'umuyaga uhushye mbwira umugabo ndamubwira icyo gihe yari ari mu rugo ndamubwira none se ko umwana mubuze atumubuze gute nukuri n'umunda numva mubuze nawe yari yicaye ndumva mubuze ati bigenze bite mpita niruka njya kwa muganga aho nagiye kwa muganga muri prive baba barampimye asanga umugabo arampima arambwira ati none se umwana ari he nanjye ntago mbizi ati reka tujye kugucisha mureko njya guca mureko arangije aranyitegereza arambwira ngo ariko mubyene ngo ufite abandi bana ndabafite ngo nta mwana wabyaye barakubaze ndamubwira n'umwana umwe ufite icyo gihe yari afite hafi mu myaka 8 gutyo arangije ngo none se ngo hari ikibazo wigeze ugira kindi ntacyo ngiye kumva numva umwana numva ndamubuze numva mu munda habaye nk'asanzwe arambwira ati hangane nti ajya kunkorera ibizami bamfata ikizami cy'inkari bamfata ikizami cy'amaraso amaze kumfata ikizami cy'amaraso arangije arambwira tuze n'ibindi ni ati uryamiye ukuboko kw'ibumoso ndakuryamira arambwira ngo umaze isaha arampima arangije arambwira ati uretse uryamiye uko kuboko ndaza kukubwira arangije arambwira ati ko ndabona ati sinzi ukuntu mbibona yanga kubimbwira ndavugana ariko se intege cye cyabaye arambwira ati hoya ati humura nta kibazo araceceka yanga kumbwira arangije arambwira ngo yewe ntiyasaha igeze
arambwiye ati subira mu rugo zongera ugaruke ndataha ariko muri kwa gutaha nkumva nacitse intege nkumva mbese mu mubiri wanjye nkumva hari ikintu cyahungabanye ndataha ngeze mu rugo ariko noneho niyegereza n'abanyamasengesho kuko nari ku isezerano ry'Imana hano yari arambwiye ati nzaguha umwana umunyamugisha ndavuga nti nta kibazo reka nkomeze no gusenga sinacitse intege ndangije ariko icyo gihe ari natangiye kugenda ngenda mbyimba amaguru nk'abandi bagore bose iyo batwite kuko icyo gihe amaguru ntabwo nayo yahagurutsaga kuko n'inkweto niyo nazishyirakamo byarananiraga ndangije ndavuga nti ariko se nti ni ikihe kibazo abaganga banze kumbwira ndavuga nti rero bo ntabwo bashobora kubimbwira ngo ambwize ukuri ni ibanga ryiwe ntegera abakozi b'Imana barasenga turasenga arangije arambwira ati humura tuhumura Imana izaguha umwana nubwo bimeze gutya noneho ndataha ngeze mu rugo ndatuza ndiyakira numva umwana ntiyongeye gukorera uruhande yakoreragamo ndavuga harimo ikibazo ndongera nsabura kwa muganga nanga gusubira ahandi njya ahandi mpita njya Kacyiru ngiye Kacyiru umuganga arandeba w'umumama arambwira ati rero nti haruguru arambwira tuzi n'ibindi nti ati harya witwa nde ndamusobanurira ufite abana bangahe ndamubwira ngo none se ko bigaragara ko twite inda yawe ari nkuru umwana ari hehe arampima ashyiraho ibyumvirizo ambwira ati ntawundi kumva ari guhumekera ambwira ati nta kibazo ufite ngende umva mu mubiri wanjye mba numva nta buzima mbese nta mahoro mfite arangije arambwira ati ihute bajya kugwicisha mureko biragaragara ko twite ariko umwana ntagaragara ndagenda njya guca mureko barabanza bancisha ku munzani amaze kumucisha ku munzani ndagaruka ahita ajya kumfata amaraso yo mu mutsi barangije barambwira bati jya kwicara hariya ndicara ndarindira sinzi n'ikintu kizame nayo petite barayimpimye n'impyiko byose barangije barangije barambwira bati twari tuzi ko yenda hari nibi washobora kuba urwaye na bya ibyimba abagore barwara aturi muzima arambwira bati jya kwicara ambwira ati ikizame cyawe turacyajya gukurikirana narahicaye uwo munsi ndangije nirirwayo hari mu masaha mbiri hafi n'igice nageje saa tanu n'igice z'ijoro ko nyuma saa sita nabwo bongeye saa cyenda barongera bamfata ibindi barongera babicisha muri laboratwari barongera barampima amaze kumpima babona nta kibazo mfite ariko kubera ko hari ibanga nari mfitanye n'Imana nakomeye ku isezerano ryayo uti iryo banga kubera ko Imana yari yarambwiye ahantu umwana ari kandi ni naho numvaga akorera njye nguma mu kwizera ndavuga ngo iyo ndeba niyo mu ijuru hari ibyo ishobora byose ndangije ngiye kubona mbona umuganga umwe araje arambwira ati ngwino ndongera nsubiraho ahantu h'ibanga ndahabona ariko birabacanga birabayobera umusore araza wabibonaga mu njye narabibonaga mu cyuma mu cyuma ahantu umwana yari ari narabonaga n'ibyari mutwikiriye narahabibonaga ndavuga nti nta kibazo kubera ko jyewe hari ibanga nzi batazi Imana yambwiye ndangije ndaceceka ndabihorera bo babirebaga ariko ntibabibone ibyo uri kubona ibyo babonaga bakambwira bati se wowe uruhu uramwumva ntige ndeho ndamwumva ese uruhu urumva akora gute ntige ari mu ruhande rw'ubumoso ariko nirwo arimo akoreramo arambwira bati se ko twebwe nawe turi kubona ntige ndeho ndamwumva arambwira ati nta kibazo atari ko se ni ibiki akongera agapima agahunda akamubwira ati ngwino ndebere ibintu ndi kureba gihe byacanze byanyobeye barampima bamaze kumpima icyo gihe barongera barambwira bati ubyutse hari undi washakaga kugira ngo ajye kujya kubyara bamubererekeye ndagaruka barongera bansubiza arangije arambwira ati mubyeyi nti biragaragara ko twite ariko nta mwana turi kureba ntabwo tuzi aho umwana ari none se mwaba ntwite icyo ati twari dufite ikibazo kurwaye ufite indwara nyinshi mu mubiri wawe nta ndwara mfite kubera Imana arangije arambwira ati ufite kwizera ntifite kwizera ati nta kibazo barambwiye bati bawicaye bampaye igisubizo saa tanu n'igice z'ijoro Kacyiru angana Kacyiru baranyandikira ibipapuro byose nagiye nivurizaho ndabifite barangije barambwira bati kwebwe
sinzi ukuntu bimeze atari kwihangana ndavugana nta kibazo narahicaye bipaporo barabinzanira barambwira ati bisubizo byahe twasanze nta ndwara nimwe nibizima nta ndwara nimwe urwaye nta kibazo ubwo ndicaye kanya gato ngiye kumva barambwira bati akiri ipaporo wabyawe utahe akuntu uzagiye ugira ikibazo uzageza kwa muganga nta kibazo ndataha icyo gihe narababaye narababaye ndarira ariko ndavuga ngo mana nta kibazo kubera ko ndi ku isezerano ryawe naratuje ndicecekera ndataha ntega moto njya muri gare ndataha maze kugera mu rugo noneho ntangira kumva atangiye kongera gukora neza umwana ariho atangira gukora agenda agenda munda ariko bo urumva ko kwa muganga ntibamubonaga ndaza namaze nk'igihe gitoya ndavuga rereka no gukomeza kwicara none subire sante do sante ruguriye hanyuma bameta rasiferi igikibagabaga bakubyaye papuro nabyo narabigaruye nabya bindi byahandi nabyo narabizanye harya bwa mbere byari hehe ni siyashika oya ni clinique iri hano hakurya kuri Iranzi Nyarutarama umuganga wo gukurikiranye bwa mbere uwa nkurikiranye bwa mbere ubari hano babona ko inda irimo umwana arimo oya yanagize n'ikibazo kuko yarashatse n'ukuntu arasifera handi yari umunyamahanga ariko yari yabibonye arambwira ati mubyeni ehangane kandi wigira abakozi b'Imana usenge nta kibazo arangije aza kugenda kubera ko we ikibazo yaje kugira hari umuntu we wari uri hanze ashobora kuba yaritabye Imana icyo gihe noneho we ahita bamuhamagara umunsi yampamagaye kugira ngo tujye kubonana hari kuwa gatatu ashaka ko ntarasifera ku rundi muganga ushobora kumfasha icyo gihe ntitwongera kubonana ahita agenda koroniya rero nanone yahisiba bwa mbere umwana yaramubonye aramubona neza bwa gatatu aribwo bwa kabiri bwaho ngabona bwo yaragaragaraga ikibagabaga umaze kumva ko munda bya hari ukuntu byahindutse agiye gupima asanga umwana nawe urimo ntago yamubonaga sasa mu byukuri iyo uhagaze umuntu abona ko inda ni nini umuntu yashobora kuvuga tu mama aratwite munda harimo umwana ahubwo wagira ngo ngiye kubyara uyehe kuko yabaga ariko yagiye kumanuka ihita imanuka hasi so niki kiri munda abaganga babona niki umwana abaganga bo ukuntu wowe ni mu kizere cyawe n'umwana ni umwana abaganga bo babona ariko ntago babimbwira kuko umwana afite ibintu arimo bo babonaga gute bo babonaga ibintu babona amazi babonaga n'iki babonaga abaganga nayo amazi yari ahantu hagaragaraga iki gice cy'ubumoso ntabwo cyagaragaraga nk'icy'uburyo iki cy'ubumoso cyagaragaraga nk'ikintu gitwikira ikintu cy'umukara ubona nk'aya mashashi ya kera ariko akaba ari naho umwana akorera nibyo babonaga akaba ari naho umwana akorera noneho bora bakagira ikibazo cy'uko hahandi harimo cya kibazo ntibiyumve aho umwana akorera nza kujya ikibagabaga ngiye ruguri bamatarasi feri njya kibagabaga arambwira ati rero ibyawe byaratunaniye byaratuyobeye ati wowe uhutire kujya ikibagabaga bakurebere naragiye ntanga ibipapuro nivurijeho barareba harebye baravuga bati umuganga aravuga ati genda abona binshanze imyaka ingana gutya ati sindi kubyumva ahangaho byari bimaze kuba imyaka ingahe ari maze kuba nagiyeyo 2020 ikibagabaga nasubiye 2021 na 2020 nabwo nagiyeyo ni 2019 nabwo nagiyeyo si byemeze kuba imyaka 2-3 na 2018 2017 nari ngiye aho handi ndangije ndavuga ni rero reka ngeyo ndebe ikintu bankorera ariko ku buryo njyewe naravuga ngo yabambagaga ariko Imana ntabwo yabikunze nagiye ikibagabaga bahita bandebera bamaze kureba umuganga ahita ambwira ati genda uryame ndaryama ahita afata amavuta arasiga yumva aho umwana ari arangije igihe ariho agera aricya nanjye ubwanjye naramubonye umwana waramubonye arangije abona bya bindi nanone biri ku ruhande gutya arangije aravuga ati ibyo byo ku ruhande ni ibiki ni ibintu mbese baba baramushyizemo bayibereyemo nyine ni ibintu bidasobanutse mbese nk'uko ubona amashashi bo babonaga ibintu bimeze nk'amashashi y'umukara arangije muganga aravuga ngo yego ko mana uyu mwana se ko nayo ndabona ngo ataguma hamwe ngo ibi noneho ni ibiki
ngo reka nze ndebe ahita hamagara undi muhungu wari mu kantu kakumbi iruhande rwiwe ngo ngwino ndebe noneho nigiye nibyo ndiho mbona byose byancanze abaramweretse akimwereka wa muhungu igihe akikozaho icyumvirizo gutya ariho areba mu cyuma ati giyewe noneho ndanamubuze aragiye ni nuko yamubwiye ati genda namubuze noneho ndaramubwira ati ni ibiki arongera arapima bambayeho nk'amasaha abiri abandi bakiri hanze arakomeza barareba arangije arambwira ati mva ati mubyente ati ufite kwizera nifite kwizera ati se umurokore ndakijijwe arangije arambwira ati ntabanga wibitseho ntibye ibitseho hari icyo bavuganye n'Imana ni arangije ahita ambwira tuzi n'ibindi nti ati kubyara biravuna kubutwite ugatwita imyaka ingana gutya ahita ambwira ati ufite kwizera ntibite kwizera ati nta kibazo arangije arambwira ati nti genda ujye kwishyura agenda mpita njya kwishyura ati nugarukuze nkubwire arambwira ngo njye gushaka ngomba kuzajya gushaka randevu y'umuri jenikorove ndabona ntibarashaka kumvaga naragiye ndishyura amaze kwishyura ndongera ndagaruka arambwira ati uzajye gushaka umuri jenikorove muzavugane ati kuko ibyawe birakomeye nta kibazo ndabona ntabwo najya gusenga ntazi amakuru y'Imana bambe kugira ngo bajye kumbaga ariko kubera ko Imana yari yarambwiye ko ntazabagwa nagumanye mu kwizera ndangije ndataha sinigeze nsubirayo ndangije njya ahandi ndavugana nanone reka mare ukwezi nanone nzongere nsubira ahandi nsubira ahandi ndaza njya kwa Katarasifere izanjyana i Kanombe cyangwa i Masaka bya bipapuro nabyo ndumbebeka ahandi kuri bya bindi ndangije ngiyeyo ngezayo hakaba hari umumama twahuye muri gurupe turimo gusenga yariwe muganga mukuru waho ngaho i Kanombe arangije arambwira ati ngewe nti ati uzabanza Kabeza aribo baguha Tarasiferi ihite rya i Kanombe cyangwa i Masaka ati ko bashobora kugukurikirana bakanakubaga ndavuga nta sezerano ufite n'iryo kubagwa naragiye njyayo ari mu gitondo nsanga umumama nagendaga kujya kureba ahita mpamagara ati urebe umukobwa usanga kuri resebusiyo agufashe umubwire ikibazo cyawe ndagenda ndamubwira maze kumubwira arambwira ati rero nti hatuze ikibazo nti genda ube wicaye hariya ndaje ngushakira umuganga ko namaze kubimubwira arambwira ati genshesha urumeza ati kuko ati byo turabimenyereye ati hari abantu hari n'undi nawe uherutse kumara imyaka 8 nawe wari umeze gutya atari ko yarabyaye ati nawe uzabyara yaje kubyara nyuma yaje kubyara ati ufite kwizera ntifite kwizera nta kibazo mfite rwose arambwira ati yewe nti ati reka nze asa n'umuganga nahise ko ari n'umusore yahoro yari umugabo arambwira ati genda mbyaye rimwe araza turaganira noneho tuganiriye arambwira ati urasenga nti ndasenga ati ngwino tugende ndagenda turajyana muri biro avuga aho yari watanga imiti ndagenda arampima afataga arambara afata impapuro arazinyaka zose arazireba arangije arambwira ati reka nkubwire rero nta Tarasifere naguha ndebye urupapuro rwa Kacyiru nta Tarasifere ishobora kuguha nimba hari icyo wizeye Imana yaba yarakubwiye kukusenga ntabwo tujya tumena ibanga twebwe ngo tuvuge ngo ibi n'ibi n'ibi sinakubwira ngo ibi n'ibi ariko ntabwo nagukundira amahirwe ugira iyo bakubagwa warapfuye wari kugwa ku iseta kuko umwana ntibamubonamo babona ibyo arimo ariko noneho hahandi hari kujya kugira gutya kugira ngo bajye gusandaza cyangwa ibindi byose ntabwo bukiriho aturumva ati guma kwizera izera Imana yonyine wegera abakozi b'Imana umenye ko uzabyara ati uzabyara kubera Imana nta kibazo atari rwose ubundi ugira iwanyu nta na famiye nta muryango arangije arambwira ati uba hehe ndamubwira ubana nande ninige n'abana arandeba azunguza umutwe arambwira ati ubungubu iyo ugira ababyeyi bari kukuvuza ntibakamvuza hehe ati bakakujyana mu Kinyarwanda nige nta muti wa Kinyarwanda nzanywa kuko mbifitanye n'Imana yuko nta muti wa Kinyarwanda nzanywa ntizishobora kunywa umuti wa Kinyarwanda kuko nta mana ebyiri
nimba afite imana nizeye ntago naba ngiye kubangikanya imana ebyiri ntegewe nzaguma kuri Yesu wenyine niwe nzandinda ikari nzatabaka imana yambwiye ko izanyamamaza amahanga yose akambona kandi umwana wanjye ni umunyamugisha ntege nzabyara rero arambwira ati ufite kwizera n'ukuri ati taho arambwira ati ndebye impapuro zose wagiye wivurizaho nta wagukura umutima ngo akubwire ngo ufite ikibazo iki ariko nk'umuntu usenga genda wegera abakozi b'Imana bagusengera ntago nacitse intege natake gusa ndababara ukegiye koko n'amaguru yari yarabyimbye cyane ndangije ndavuga n'Imana ni wowe noneho nishyize mu maboko yawe ni wowe ugomba kubikora komeza gutyo muri ubwo buzima noneho nza kugira igihe hagati ntangira kujya nyiviraho aho yakavutse cyangwa yenda nakagize ikindi kibazo bikaza mu kwezi rimwe mu mezi atandatu mu mwaka ngira igihe noneho birarangira kubwira Imana ngo Mana ibisimba ishaka ngire kubigenza mbona byahindi byose birashitse nibyo nabonaga byiri ibyo binyetso byose birashitse ntangira kugira imigendo yindi ntangira no kujya ngira ibise ngiye kujya kubyara byahindi byose bikahita bimpana bikongera bigaceceka umva ko ibimenyetso byose narabibonaga umva ko mbese ngiye kujya kubyara ariko birashira nibwo igihe batangiraga gufungura umuganda nibwo nabwo twari mu gusenga turi ahantu muri groupe nibwo Imana yohereje umukozi wayo araza dusanga muri groupe araza tigenzanye message nibwo natangiye kwamamara bona atangiye guca hehe ku macana kuko Imana yari igejeje igihe kuko yari yarabimbwiye 2018 irambwira ngo nzakwamamaza uzabyara narakwamamaje kuko nzagukwiza isi yose kumenya n'u Rwanda rukumenya yaraje akimara kwinjira so ibi byo kwamamara byo kujya mu macano by'abanyamakuru kugushaka ni isezerano Imana yari yaguhaye isezerano nari mfite ko narigeze 2018 irambwira ngo igihe nikigera cyo kugira ngo ngutabare ubyare ntago uzabyara ntarakwamamaza kuko ndashaka kuzankorera kandi uzahamya imirimo yanjye kandi hari abandi nabo uzafasha kuko batazi ko ibingibi byabaho ariko no kugira ngo imirimo y'Imana izihesha icyubahiro ntago ibi byigeze bintungura kuko nari ku isezerano ryayo ubwo ni uwo munsi byabaye ariko uwa kabiri nibuka nibwo natangiranye na Gerardi ngiye kumva numva arampamagaye ariko yampamagaye igihe nari nabimenye saa cyenda za kumanywa kuko Imana yari yabimbwiye saa cyenda za kumanywa irambwira ngo nguhagurukije mu gihugu cy'u Rwanda ndakwamamaje kugira ngo nawe uzamvugire uzagenda amahanga yose umvugire ngo icyo gihe uzabegeje nzaba negereje kugutabara ni ukuri numva ko mfite icyizere ko ndi hafi kubyara sasa reka dusubire inyuma gatoya igihe wari ufite amezi cyenda nyine yayandi yo kubyara icyo gihe wumvaga bimeze gute numvaga ari nk'ibisanzwe ngo numva ndemerewe cyane ariko cyane cyane mu mwaka n'igice nibwo yari atangiye kongera gukora sasa umaze kubona amezi cyenda yahise icumi icyo gihe watekerezaga iki nari mbabaye nari mbabaye kuko nabonaga abandi babyarana ariko narabyaye imbere yabo agahinda kakanyica nkarira ariko nza kugira igihe niyakira ko ndaravuga hese ndabyereka kandi ninde mbyereka gusa icyo gihe ikintu cyananiraga no gutambuka nagezeho n'igihe njya no kuri toilette nkambakamba ntakibasha guhaguruka ku buryo nari mfite agahinda kamwe karenze ukwemera mvuga rero nta mubyeyi nta n'umuvandimwe nta n'uwantabara ariko nizeye wowe wenyine wo ku musaraba ubwo icyo gihe aho narindi ntabwo ari ahangaha nakodeshaga hirya hano hirya y'irimbi nubwo nabwo Imana yaje kuhankura ijya kuhankura naho yantumyeho abakozi batatu batandukanye bayo nabwo baraza barambwira bati ati igihe cyawe cyo kukwimura kirageze hari aho ngiye kukujyana ariko icyo gihe nari merewe nabi cyane nari merewe nabi hahandi ntaryamaga nararaga ndibwa n'umubiri nkajya numva umugongo wanjye harimo ibintu bimeze nk'intozi nk'uko intozi ziryana ariko Imana ikomeza kundinda icyo gihe aho ngaho twari turi
n'abana nibwo nabwo Imana yaje kuvuga ngo umva ngo ngiye kukwimura ako nkibaza hano ngiye kwimukira umva haranyobiye ntekeze ko nana amafaranga nicaranye ya munyimuye 2021 mu kwezi kwa gatandatu ku itariki enye kwa gatandatu nibwo yanyimuye ijya kujya kunyimura nabwo yohereje abaza kunyimura nabwo yohereje abantu bakozi bayo batatu irambwira ngo ndakwimuye ngo nkwanuyeho nakwanitse kugira ngo umuntu wese ajya kwigaho kandi kuko nari ngeze aho banyigaho kuko umwe yavugaga ibyo ndakavuga ibyo nagira ngo umva birankomerekeje ko nari ahantu ku muhanda ako kantu nako nari nje kukubaza abantu bakubonye utwite amezi 9 karenga umwaka n'amezi amagambo yari yatangiye kuvugwa gute cyangwa bavugaga menshi bavugaga menshi abandi bati ntabwo basenga yenda n'ibyaha n'ibyaha bafite ariko nkomeza kwihangana ndavugana Imana nayo bo yaragerajejwe aho yarageze inshuti zose zimuvuyeho nanjye nageze aho inshuti zanjye zimvaho sinagera igihe none ngera no kubona numvugisha sigara na undi mukato kagiye umugabo icyo gihe bimeze gute icyo gihe nibwo yagiye mu gihe cy'ameza ngahe cyangwa imyaka ingahe uyu ni uwa kabiri so yari ihanganye icyo gihe cyose utwitsemo umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane mwari muri kumwe icyo gihe nibwo twari turi kumwe 2019 mbese nibwo aheruka icyatumye agenda ni simbizi genda byanashoboka kwenda niyenda byashoboka yo iyi nige n'abana umugabo we yavugaga iki ku bijyanye n'inda itavuka byari byaramucanze byaramuyobeye ubonaga ko afite ikibazo nyine niyo yagira ikibazo ntiyabinyereka ariko nyine numvaga narabibonaga okay so uracyeka ko nicyo kintu cyatumye agenda mbese urabona ubundi mu rugo iyo uri umugore n'umugabo ugomba gushakisha ubuzima bw'abana mukaba uvuga uti ndaca hamwe nawe akora ibindi twese duhurize hamwe none ibaze kumara iyo myaka nicaye ndi jyenyine vuga ngo ndi gushaka gukora iki kandi singishoboye yenda agakora ntabwo imyihanganire yacu ari imwe ntabwo tujya twihangana kimwe ariko noneho arashaka kurya kw'abana yenda icyo gihe yagiye abana bataranatangira no kwiga cyakoze nshimira Imana ko bubiga Imana yarabikoze barika ubwo ngoma mbese mbita ngoma mu buzima bwa jyenyine ariko narabyakiriye kuko usa kubyakira ni ibintu biba bingoye ikintu kiba kingoye no gukodesha ikintu kinduheje ntekereza imibereho y'abana natekereza no gukodesha ubu ngubu guhera kuri eshanu ejo bundi z'ukugushe uko nguko turimo nibwo nari nujeje mama inzu amezi 5 inzu ariko none iyo ntekereza ku icyo gihe yenda yakabaye ahari navuga niyo nzu nta bukode nari kuba bompangayikishije ariko ubu ngubu ndi mama amadeni amezi 5 y'inzu kuko na nyiri inzu byaramucanze yaravuze ati se ntimwirukana arajyahe arabyenza ati nawe kandi afite ibibazo afite n'abana bakagombye kwezi wishyura ngahe 20 makumyabiri yakagombye kugira ngo abana be bige none ubu abana be babuze ko bajya kwiga kubera ki ni ikintu numva kimbereye umutwaro kinambabaje cyane imibereho ni ibintu biba bigoye ariko naho bingoye ikintu kimpangayikije n'iryo deni ry'inzu kurya n'ubundi naryaga kubera Imana ibi bifite ukuntu ibigenze hano natekereza ibyo 100,000 by'amezi 5 ngejejemo nakubaza ko ndakora nakubaza ko ndahaguruka nakubaza ko nabimbwira ngo nanyishyurire ndivemo umva bimbereye ikibazo ngahita nsubira inyuma ngatekereza nti umuntu wankoreye gutya yarampemukiye kuko nawe si we ni Satani yamuteye niyo yabite ihangane mama ihangane mu by'ukuri buri munsi nimba abaganga barakubajije ufite icyizere ukababwira ngo ndagifite n'ubu ngubu ukomeze ku cyizere cyawe ngikomeyeho ni ukuri yes kenshi umuntu yashobora kwibaza ese
impamvu yo kuba inda imaze ikigiye cyose imyaka itandatu ese ni ibirozi ese ni umuntu wabigu n'iki cyabiteye umuntu wangiriye nabi wandoze yo yarakuruze uranamuzi umumama uramuzi impamvu ni yihe kweri kugira ngo akore ibi bintu nishyari eh byagenze gute mama wanjye uko niyaje kundoga sinzi neza ariko mfite ubuhamya yaje kumemukira kuko icyo gihe yashakaga kugira ngo aroge umugabo umugabo wawe kuko 2018 yaje kumugerageza cyane kugira ngo amuroge agashaka kumwiyegereza ariko afite n'umugabo kandi yarafite umugabo afite n'abana batatu ariko jyewe kubera ko yabonaga nta hazambona nicyo cyari cyaramubereye ikibazo umugabo aramunanira ariko ntabwo ari kumananira n'Imana yabikoze jyewe aho yampereye ntago mpazi yarafitanye ikibazo n'umugabo wawe ariko jyewe aho yampereye si mpazi ubwo Satani yamukoresheje nuko nguko yabikoze naje gusanga nyine nisanga muri ibyo byose ariko nawe yaje mbese kugira ikibazo nyuma yanjye aza kubitekerezaho mbese numva ndabyumva ariko ngakomeza gusenga Imana Imana uzagira icyo ukora wewe mubere ikibazo ariko Imana ikambwira ngo komera ngo humura nzagutabara Imana mvuye gusenga ndabyibuka umunsi umwe nibwo yambwiye ngo ngiye kukwereka umurozi ngiye kumwimura kuva iruhande kuko yaje kwimuka ariko ku buryo uko babivugaga abo yaganiraga nabo njye nari naranze kubyakira nkumva ko atabikora kuko ntabwo twasangiraga sinumvaga ko mwishyikiraho ntiyaranakijijwe ngo mvuge ngo yenda tugiye turajyana gusenga numve yuko yenda rimwe ne data duhuye turi hamwe nkabona n'ubyo hirya ariko noneho Imana ikambwira ngo humura ndaje mwimure yabimbwiye ariko agatandatu kwa gatandatu iramwimura w'ikindi kiriya kizaza imaze kumwimura nabwo ntiyamwimuye ngo umujyane kure nabwo yamwimuye nari ndi nko kuri uriya muryango imujyana hepfo yanjye aho ndeba hahandi niho naje kugirira ikibazo aho yari amaze kujya hepfo yanjye ku buryo noneho no kuva naho nari nicaye hari harananiye ku buryo uko yandebaga mu gitondo ku manywa na nijoro sinabashaka guhaguruka ariko Imana yakabyara kuko itagiye buri kubigenza yabonye ko ntari kuzahagirira amahoro kuko nanjye ubwanjye narabyumvaga numvaga ko nzahagwa cyonyine iyo narengaga ku muryango numvaga nta mahoro mfite iyo narengaga ku kabaraza aragenda abivuga akabivuga abantu bakabivuga yavugaga ko ari we wabikoze akavuga ngo azahangana n'Imana y'abarokore ariko nkabyakira nkavuga ngo ntabwo biriya bibaho sasa nimba yarafitanye ikibazo n'umugabo wawe kubera iki yabikoze kuri wowe yeye yashatse kumbabaza nyine kuko wawe undi we yaramunaniye ariko ntige yashatse kumbabaza ese ubu niyambabaje birababaza ese ubu maze kugera ku rwego runganiki birababaza n'ukuri no gutekereza ko abana banjye bababayeho nabi ntabwo mwigeze kuvugana cyangwa mugaterana amagambo ngo ntabwo yongeye no kumvugisha ntiyongeye no kugaruka iwacu nta nubwo yigeze kumubaza kubera icyo wankoreye ibi bintu ntiye habe na gato yaranyihishaga ntiyongeye kumbona mu maso na n'ubu Imana irangije mu itariki enye z'ukwa gatandatu 2021 iranyimura nibwo yohereje abo bakozi b'Imana arambwira bati irakwanuye aho yakwanitse kugira ngo wese ube icyapa cya buri muntu uwo ari we wese nibwo nimutse arambwira ngo ufate utuntu twawe dushyire hamwe nta bintu byinshi ufite bintu rubaho ruri hariya n'utujerekani n'akamatera k'abantu n'ubundi ngende nuko Imana yantabaye nuko nahise ngenda irambwira ngo kandi ntugire ikintu usohora cyaje gusohorwa n'abandi irambwira ngo ndashaka abantu bajya kubizana yewe n'amafaranga ukuntu sinzi ukuntu byagenze n'umuntu wahise amuhamagara kuri telefone ahita anyohereza 20 ndaza mpita irambwira ngo dore aho nzagutabarira ngo aho zahava ntaragutabara ubwo ndi ku isezerano ryayo niho izantabarira aho izanjyana niyo hasi kubera iki wanze operasiyo kuko abaganga maybe bari gukoramo ibyo bintu bari kubona mu nda
ubu ngubu ari kumeze neza kubera icyo wabyanze oya igihe kizagera byare neza uracyafite icyizere cyo kubyara ndagifite n'ukuri ndi hafi kubyara sinzi igihe sinzi niba ari umwaka sinzi niba ari utaha ariko ndi kwizera imana kwigiye kumpa umwana kuko nayo ntabwo beshyira birambira ko ngiye kuguha umwana okay so cyangwa ndo ndagutegura bizabaho tuzabyara bizabaho mwese mwese uko mwakaje mwese mwese nzababwe ngiye mfite kwizera ko nzabyara umwana n'umwana ndamuse n'umuhungu n'umukobwa umwana n'umuhungu n'izina rye ndarizi yararyise yo yarambwiye 2018 ko umwana wawe uzavuka narakubwiye izina yarimbwiye ejo wundi kuresha imana yari kubwira i muzihenzira yakubwiye muzihenzira no umukozi w'Imana wampamagaye saa 9 z'ijoro ehe ndasenga andirambwira ngo andikire izina patro papuro wandikire izina mama ufite icyizere cyane tuvuganye uyandike iryo zina uryandike okay uwo mwana wanjye andamuzi sawa umuntu uvuga ko yakuroze ntabwo ugeze utuma basa abantu bajye kumuganiriza bamubaze impamvu nta mahoro nawe afite eh nawe yabaye nk'umusazi okay ubu yabaye nk'umusazi kubera iki kubera imana yeah ntambwiye ngo yakoze mu jisho ryanjye yeah yarampe mukiye kuko amarira yawe narayumvise ariko gusa ndasaba imana ngo izamuhagakize imuhagakize imuhe kumenya imana ntabwo umusabira gupfa amenye imana amenye uwo dukorera wo mu ijuru kuko ari we ushoboye byose yega niwe utanga gutwita agatanga no kubyara nta mwana w'umuntu wagutabara ese umugabo wawe ugeze kumuganiriza kuri iki kibazo ukavuga ngo umuntu mwari mufitanye ikibazo yatumye kiza kuri njyewe ugerageze kubaza umugabo nta kintu yari kumubwira yeah habe na gitoya kuko nawe yahise yanga kongera kumuvugisha eh yamutinya wa mugore ntabwo yongeye kumuvugisha tangiye kujya twihisha kandi yarajyaga za mu rugo yeah akaza kicara tukaganira ariko icyo gihe yahise ashyiraho toya kutongera kugaruka okay izina ry'umwana ni ibanga cyangwa warivuga ya ibanga nzabikubwira nabya umaze kubyara yo mama njewe numvaga numvishe inkuru yawe yankoze ku mutima ndashaka kumbwira nimero zawe za telefone duke muri kimwe mu kibazo yababimfashije kimwe mu bibazo byinshi ufite nimero ya telefone ivuge n'abandi nabo nibakora ku mutima nkanjye bagerageze uko bishoboka 0 7 9 4 18 0 5 9 ndashaka kugerageza dukemure kimwe mu kibazo mu bibazo byinshi reka nkubwire ni ukuri ne wamukorera imana yo mwijuru ibindi byose buri umuntu hari igihe umuntu yihangana ariko natekereza nkavuga ngo mana ndi mbonye ikintu nishyura inzu y'abantu icyo kintu ntabwo gituma ndi kuryama nta numva nta mahoro mfite nimba ni ukuri umva uyu imana izakoresha niwumva aka message kinjiyemo kuri telefone uhita ureba umbwire yizambye ndakeka ko aha ngaho hari kimwe mu bibazo twakemura ni ukuri Nane guha umugisha Amen amen Mana we ngo ha icyubahiro n'ukuri Amen Yes so nabandi barimo kumva iyi nkuru y'uyu mumama mu by'ukuri murimo kurikirana Big Town TV mugerageze uko bishoboka kose bastu dukemura ibibazo tumufashe araremerewe kubijyanye na no ku munsi wo kubyara cyangwa operation ibyo ngibyo ufitanye isezerano n'Imana ibyo ngibyo nuko kubikurekera ndi hafi biri hafi ndokuri ndi hafi numva ko umunsi kuwundi hari ikimana iri impindurira mu mubiri okay nokuri rwose mfite kwizera kandi nzababwira ebu ongera nimero za telefone zibwire n'abandi ndabizi kuba hari ikintu bari bukore 0 7 8 9 4 0 5 9
Subiramo babwiye namazina ari kuri nimero ya telefone 078 94 18 059 eh nitwa mukaga kwerere Marita ku izina ry'umwe by'abana ari twa ba Makorode iririya mu Marita mukaga kwerere birahagije baraza kubibona hariya bajya bavuga ngo imitima yo gufasha ntago mukigira nka kera kubera iki ukuru rukundo rwarakonje Nje ndashaka tubigaragarize hano ayo mezi atanu yagiye kurangira ubwo iyo ndebye ukuntu mu bantu bose bagiye basura pe barambwiraga barikambwira bati nta kibazo tuzagufasha rwose tugiye kugukorera ubuvugizi tugiye gukorera ubuvugizi cyakoze abantu nageze kumva byibura mu bantu bose twatangiranye ni kuri BTN BTN ndumva amaca namaze kongeraho narindwi tie niyo yabaye ejo bundi yabaye ya munani nibo abantu bose mu gihugu umva muri uru Rwanda bampamagaye nimo gusenga kuko yarambwiye ati tugiye gukorera ubuvugizi abantu bagusengere barampamagaye nta ntara nimwe itarampamagaye ariko na uvuga ati byibura reka ubundi mu gukora ubundi mu gukorana ikiganiro gutyo numva yari abantu bafite urukundo kuko nawe wahata ariko buryo umuntu akoreshwa niki n'umutima muntu w'umuntu no kugira ngo agire mbese kumva ko yagira kumva ko hari umuntu uremerewe ufite ikibazo byebura nabo Imana ikazabibukiraho kavuga ati reka tumukorere ubuvugizi ubundi kuvuga bijyana n'ibikorwa byo gukora urumva ariho bijyana niyo batwigisha mu ijambo ry'Imana bavuga ngo niba ugira gukora gira no kugira ngo ugire icyo ubiba zibutse imana usavuga uti imana koko ibuka cya gihe cyo nakoze kuko ni ibintu biba bitanyoroheye banibaza kurya kwa bana banibaza n'inzu ibyo bintu bikangora kuko nange ubonaga koze nk'abandi kavuga ngo hari ikintu nakikoreye ariko muri bya bindi byose ntacyo mbashije gukora kuko nabayice ahantu nciye hose ni wa mugore ahantu nciye hose ni wa mugore umeze atya nta muntu watinyuka kugira ikintu amacyo gukora nange ubwanjye ntacyo mbashije kwikorera mu rugo habe na gito nta kintu navuga ngo henganye gukora iki nange nkikorere ndangira ikintu nageraho kuko nasubiye inyuma ariko nezeye ko hari umwami uzantabara cyahindi byose nkabisubiraho ya nkuko njewe inkuru yawe yankoze ku mutima numva hari cyo nagerageza ndabizi ko nabandi nuko nko bizagenda ariko reka tubikore uyu mama akeneye ubufasha bwanyu mwebwe muri mu gukurikirana Big Town TV turategereje yatubwiye ko twese abanyamakuru bose bamusuye n'abandi bose umunsi umwe bazatangazwa n'inkuru ye ngo yabyahe n'ukuri bizaba ari ibintu bitangaza cyane imyaka itandatu ndabizi ni ibintu bitangaje cyane tababwira n'ukuri mwese Hari amakuru si ufite y'umuntu uvuga ngo wakoroze hari amakuru ufite uzi ahantu tuye ubu ngubu cyangwa ahantu ari Ntabwo atuye kure ni hafi ariko Imana yarambwiye ngo ntabwo nzakujyana kugira ngo azajye amenya ko uriho abone kutapfuye gusa ntabwo duhura amaso ku yandi yarambwiye ngo ntabwo nzaguhuza nawe tarabyara reka nawe azaza kunsaba imbabazi kandi nzazimuha mama ufite icyizere giteye ubwoba nzazimuha azaza nabyaye nzazimuha kubera Imana yataye nzamugerera imbabazi kuko siwe ine Satani yamuteye gusa yarambabaje kandi yambabaje genyine yababaje n'Imana kuko hari byinshi buyanyiciye kuyo ndebye abantu banjye uko baba babayeho ntabwo nakabaye uwaba abe babayeho neza ntabwo nakabayeho muri ubu buzima ariko naramubabariye Imana yarambwiye ngo mubabarire umuntu wakugiriye nabi wese mubabarire ntabwo nta kibazo numva mugirana nawe naramubabarira mama urakoze cyane urakoze cyane tuzagaruka kutubwira amakuru umunsi uzaba ubyaye kandi bizadushimisha nimba kwizera kwawe kuzasoza bizagenda uko nguko urimo kwizera bizafasha benshi cyane kuko azaba arimo azaba ari igitangaza gikomeye cyane murakoze cyane abakozwe ni inkuru mugerageze nimero za telefone tuzishyirana hariya mu kiganiro munsi mugerageze muvugishe mutabare mufashe igishoboka cyose kuri uyu mumama nta kindi twarenzaho ingi ni Big Town TV ni inkuru ibabaje cyane mumaze kumva mumaze kureba
ariko all in all reka dukomeze gukurikirana gahunda za buri munsi kuri Big Town TV mukanda subscribe munakurikirana gahunda zacu za buri munsi behind the camera ndi kumwe na Nina hamwe na Kebro barakoze cyane namwe muri mu kurikirana Big Town TV murakoze cyane yanitwa back to of course until next time ciao ciao.